Dore amategeko atatu ukwiye kugenderaho ukigera muri gare ya Nyabugogo ku nshuro ya mbere, cyangwa se usanzwe uyigenda. Ujye wirinda kugira umuntu runaka wizera. Muri iyi gare ya Nyabugogo abantu benshi baba bambaye neza kandi basa neza. Bizakugora rero gutandukanya igisambo ndetse n'umuntu muzima. Ibi rero bizatuma udatuburirwa. Ujye wirinda abantu baza bakugira inama runaka, baza bakwegera. Itegeko rya kabiri: ujye wirinda kugura juice cyangwa se fanta n'abacuruzi b'agataro, abazwi nk'abazunguzayi. Akenshi uzasanga aba bantu baba bafashe imitobyo cyangwa se Super Dip, bagashyira mu mazi, bakabikugurisha nka fanta kubera ko ubiguze ku mafaranga makeya. Itegeko rya gatatu: ujye wirinda abantu baza bakujyana ngo bagiye kukwereka aho ibicuruzwa ugiye kugura aho biherereye, cyangwa se abakomisiyoneri. Akenshi uzasanga aba bazagutangisha amafaranga menshi, ukagura rero utitonze. Jya gura rero witonze kugira ngo udatanga amafaranga menshi. Abangaba iyo umaze kugura babahereza igihembo gisaguka ku mafaranga watanze.